twatangiye kubaka ibiraro by'ingurube. Iri shyamba niho turi kuvana ibiti byo kuryubaka. Nk'uko mubibona byinshi twarabitsinze, turi kubyikorera tubijyana aho turi kubaka ibiraro. Nimba muri kubasha kubona hariya hakurya hari akazu, hari n'ibiti bishinze, niho turi kubijyana. Ntabwo ari kure y'iri shyamba ryacu ko turi kubivana. Ubwo akazi karakomeje n'imishinga irakomeje, tuzajya tubibagezaho uko bimeze intambwe ku yindi. Nk'uko nabibabwiye, ubu nanjye ndi gutanga umuganda wanjye, nikoreye igiti ndakijyanye, kigomba kugera hariya hakurya. Ibiti bikiri bibisi biba biremereye cyane, niyo mpamvu muri kubona kumva ngenda nahagira, ariko ndakigezayo tu. Ndabona nkihagejeje igiti, ariko cyari kimva nkuyemo imvune. Nk'uko mubibona hano, iki ni ikibanza kizabamo ibiraro by'amatungo atandukanye. Ni kinini bihagije, hazajyamo, tuzahamanurira na za nkwavu zacu ko zimaze kuba nyinshi, turashaka kwagura. Hano iyi ni sitoke y'ibiryo n'inzu y'umuzamu. Nk'uko mubibona hano harimo akazu k'umuzamu ko azajya araramo, n'umukozi uzajya wita ku matungo. N'iyi ni sitoke y'ibiryo tuzajya dushyiramo ibiryo by'amatungo yose tuzaba dufite hano, kuko tuzashyiramo amatungo menshi. Iyi rero mubona ni ikiraro cya mbere cy'ingurube, gifite metero 5 kuri 6. 5 ni gutya, 6 ni gutya. Ubwo ni ukuvuga ko hazaba harimo ibiraro by'ingurube, ibiraro 6, kuko ikiraro kizaba gifite 2 kuri 2. Ubwo nk'uko mubibona hano niho hazaba hari umuryango winjiriramo, harimo na koridoro igera hariya. Mubona biriya biti bibiri bimeze niko koridoro izaba ingana. Hanyuma kuri uruhande rw'ibumoso hazaba hari ibiraro 3, no kuri uru ruhande rw'iburyo hazaba hari ibindi biraro 3. Bizaba ari metero 2 kuri 2, 2 kuri 2, hanyuma 3. Niyo mpamvu hano hari 6 guturuka hariya kuza gutya, hari 6. Urumva ko hazaba hari 3, na hano guturuka hariya kugera hano hari 6. Ubwo guturuka kuri iriya koridoro kugera hariya hari 2. Ndumva rero mwabonye uburyo gipima. Ahasigaye tuzakomeza ejo nibikunda, tuzarara dushyizeho charpente, dukoze n'ibyuma n'ibyumba. Ubwo muzakomeza kureba uko imirimo igenda. Yego, turi no kubajisha imbaho tuzakoresha. Murabizi ko aho kugira ngo tuzigure, twari dufite ibiti mu mirima, nibyo twatsinze kugira ngo tubashe kubona imbaho biduhendukiye. Ubu rero ni ubugamba by'ibiti batsinze muri iyi mirima yacu. Nibyo babazamo imbaho tuzakoresha. Bamaze kubaza nka 1/2. Ibi bisigaye nabyo
bazabibaza. Nuko aba ngaba twashatse ntazi ukuntu bameze, bafite ukuntu badusekeje. Buri munsi barishyuza, uyu munsi nibwo twabishyuye andi mafaranga. Tumaze kubishyura bafata urukero barigendera. Nimba babonye ahandi, niba ari uguhaga amafaranga, niba bacitse intege, ubwo birasaba ko dushaka abandi, ariko n'ubundi murumva ko biba bidukereje cyane. Ariko nyine ni uko nguko kuba rwiyemezamirimo nta kundi. Ku kiraro umuntu aharebeye mu misozi, murabona hariya agace kamwe k'amabati mashya, hariya hepfo kanazitije uruzitiro rushyashya, na hariya hari avoka, cya kibanza cyose kizabamo ibiraro. Ubwo rero imishinga iracyakomeje, biracyasaba imbaraga nyinshi, ariko turazifite, nta kintu kizatunanira. Hariyo abantu ubu ngubu bari kuzitira mu buryo bwo kugira ngo ibikorerwamo abantu. Nyuma yaho duherukira hano nta mabati yari ariho, n'ibyumba ntabwo byari biciye nk'uko mubibona. Icyumba cya mbere ni iki, aho binjirira ni hano. Ingurube izaba ifite metero 2 kuri 2. Ubwo ikindi biteganye ni iki, muzabibona neza nibashyiraho imbaho. Ubwo ikindi ni iki, za metero 2 kuri 2. Ikindi biteganye, bagiye babusanya imiryango, kandi nibyo koko si byiza ko irebana. Buri koridoro igiye ifite imiryango mu buryo butandukanye, hamwe n'urugo n'uruzitiro rwose ahazengurukije. Murabona ko ubu harihereye, hasigaye gucinya, ariko tuzateramo n'ibiti bizatuma urugo noneho ruba naturel, aho kugira ngo rube ibi ngibi bizuma cyangwa ngo bibore. Hasigaye no gutera amabati makeya nk'uko mubibona. Ubwo ubutaha bazasiza, dusase amabuye, dutere pavement. Ubwo na hariya hadasakaye naho hasigaye hasakarwe, ubundi tujye kuzizana. Umushinga uba uratangiye. Ngiri irembo hano. Iki ni igice cy'ikibanza, ikibanza cyo kiracyahari, tuzahashyira n'ubundi bworozi. Hakurya rya shyamba ryacu turi gukuramo ibiti.